aje ko imyitwarire y'Ububirigi mu bibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo Kinshasa ariyo yatumye rufata umwanzuro wo gucana umubano nabwo. Karexite Kaberuka arakomeza. Itangazo rya guverinoma y'u Rwanda rihagarika umubano warwo n'Ububirigi rije dukurikira ikiganiro umukuru w'igihugu yagejeje ku baturage agaragaza uko Ububirigi bwagize uruhare rukomeye mu mateka mabi y'u Rwanda. Ububirigi bwishe u Rwanda bukica abanyarwanda amateka aya yose arenze 30 gusa, imyaka 30 gusa, rukajya rutugarukaho rukongera abasigaye rukongera rukabica. Twarabihanangirije kuva kera, turaza kubihanangiriza n'ubu ngubu. Umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Metere Arimukurarinda yavuze ko u Rwanda rudashobora kwihanganira imyitwarire y'Ububirigi mu bibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Ububirigi bwagize ya myitwarire nakubwiye, bwakoze uko bushoboye bushyiramo ingufu zishoboka zose gukomatanyiriza u Rwanda, ukagenda ukabisaba mu bihugu bitandukanye, ukabisaba mu miryango mpuzamahanga itandukanye, ukabisaba mu miryango cyangwa se mu bigo by'imari bikomeye ari ibihuriza u Rwanda cyangwa se bigirana ubufatanye kugira ngo barukomatanyirize mu rwego rw'amajyambere, barukomatanyiriza barufatira ibihano. Nabo ubwabo bageze aho barabifata bakomatanyiriza u Rwanda mu nteko y'iwabo, ariko bakarenga bakajya no gusaba aho hose. Ibyo byose byagiye biganirwaho, byagiye bivugwaho, hari aho bigera ugasanga rero ese wavuga yuko ukomeje kugirana umubano n'igihugu runaka ariko ugahindukira ukajya kubwira ibindi byose, indi miryango yose, ibindi bigo by'imari byose tibyimubane, uwo mubano waba usobanutse. Minisitiri w'ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Dr Bizimana Jean Damascene asobanura ko Ububirigi bukwiye kwemera uruhare rwabwo mu bibazo byagejeje igihugu kuri jenoside. Ububirigi bukwiye guca bugufi, bukumva ukuri, bukumva ko nibwo nyirabayazana w'ibibazo byose u Rwanda rufite. Uhereye icyo nababwiye cyuko basinye amasezerano n'umuryango w'abibumbye 1946 yo kugeza igihugu ku bwigenge, kugiha imibereho myiza, uburenganzira bwa muntu, kukigeza ku burezi busesuye kandi uburezi bwiza. Ibyo byose ntibabikoze, bazana irondabwoko mu Rwanda. Icya kabiri, Habyarimana amaze kugera ku butegetsi asimbuye Kayibanda, barakomeje baramushyigikira, noneho banamufasha gushyiraho amategeko noneho yimika ivangura. Ababirigi nibo bafashije Habyarimana gushyiraho itegeko nshinga mu mwaka wa 1978, bamuha abajyanama babiri, witwa Philippe Regency n'uwitwa René de Wolf, bandika itegeko nshinga. Iryo tegeko nshinga ryo 1978 mwirangashingiro ryaryo rishyigikira iryo rondabwoko rya Parmehutu nababwiraga, bakanaryemeza bati revolution yabaye muri 1959 no gufata ubutegetsi kwa Habyarimana babyitaga ngo ni revolution mvugururamuco, ko bigomba gushingirwaho mu mateka y'u Rwanda no mu mategeko y'igihugu. Noneho bakagira izindi ngingo bazana mu mwirangashingiro zivuga yuko impunzi zahunze ziri mu mahanga ko zizagengwa n'amategeko u Rwanda ruzashyiraho, kandi amategeko u Rwanda rwari rwanashyizeho muri 1966 ku itariki 23 z'ukwa kabiri, yavugaga ko impunzi ziri mu mahanga n'aba bandi bajyanywe Bugesera na Rukumberi n'ahandi baravanywe iwabo badafite uburenganzira bwo gusubira aho bavuye, badafite n'uburenganzira bwo gusubirana imitungo yabo, ndetse ko kandi n'abavandimwe bahasigaye badashobora nabo gusaba iyo mitungo. Ndetse Kayibanda ashyiraho n'amabwiriza yunganira iryo tegeko avuga ko n'abacamanza batagomba kujya bakira ikirego cy'impunzi cyangwa imiryango y'abantu b'impunzi baje gusaba imitungo n'amasambu yabo. Umva ko karengana mu buryo karemereye, ako kari mu itegeko nshinga ryanditswe n'umubirigi w'umunyamategeko w'umujyanama wa Habyarimana, yahembwaga n'amafaranga y'ubutwererane bw'Ububirigi Regency na Dolph nguwo. Umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Metere Arimukurarinda arasaba Abanyarwanda kumva neza no guha agaciro ibyemezo u Rwanda rufata ku bw'ineza yabo. Icyo umuntu yabwira Abanyarwanda ni ukubanza nabo kugerageza kumva aho icyemezo gishingiye. Niba wumvise aho icyemezo gishingiye
ukumva impamvu zacyo ntabwo mvuga ngo byakorohera kucyakira kuko ugomba kuvuga uti ese ndashyira imbere iki, ndashyira imbere ubusugire bw'igihugu cyanjye, ndashyira imbere umutekano, ndashyira imbere amahoro, ndashyira imbere kubahana nk'ibihugu, atari uko kimwe gishaka kuvuga ati ngewe mfite ingufu cyangwa se mu buryo ubu n'ubu ni ngewe ufite ijambo kurusha iryawe. Ibyo ngibyo nibyo abanyarwanda bagomba kubanza kumva, niba koko guverinoma y'u Rwanda, guverinoma yabo niba ifashe icyemezo igifashe mu nyungu z'abanyarwanda ndetse no mu cyubahiro cyabo. Kuri iki cyemezo abadiplomate b'Ububiligi bahawe amasaha 48 yo kuba bavuye mu Rwanda, ahasigaye ugasigara rucunga inyubako za ambasade n'inyandiko zirimo. Kaberuka, umujyi wa Kigali. Yandi makuru, Perezida wa Repubulika Paul Kagame agaragaza ko u Rwanda ruha agaciro buri wese ushaka gukorana narwo mu nzira igana ku iterambere, ariko amasomo rwavanye mu mateka akaba atuma abantu bagomba kwishyira hamwe bagakorera igihugu, kuko nta muntu ushobora guha abantu ubuzima. Inkuru irambuye na Adam Kwizera. Ni ibyagarutseho mu gice cya kabiri cy'ikiganiro yagiranye na Marian Naufal, aho yagaragaje ko ibihugu bifite ijambo mu muryango w'abibumbye bitashatse gutabara abatutsi mu Rwanda. Aha yagaragaje ko ubuzima bw'abarenga miliyoni bwaguranwa amafaranga. They didn't care. They just thought this, and it happens in the politics even of today. It's like byari nkaho ntacyo bibabwiye, kandi n'ubu bibaho. Baravuga ngo ni bimwe by'Abanyafurika byo kwicana. Ndetse no muri Loni umunyamabanga wayo icyo gihe yavugaga ko hari Abahutu bari kwica Abatutsi ndetse n'Abatutsi bari kwica Abahutu. Ni nko kuvuga ngo bariya ni abanyarugomo, ni inyamaswa, ntabwo ari abantu. Kuvuga ko twese ari uko tumeze. Ubwo busumbane bwo kumva ko bamwe bari hejuru y'abandi, ni Abanyafurika, ni Abanyarwanda, nta wari ubyitayeho. Wigeze kuvuga kuri radiyo yakongezaga imvugo zihembera urwango. Hanabayeho ibiganiro byo kuba iyi radiyo yahagarikwa mu rwego rwo guhagarika izi mvugo zihembera urwango zayitambutswagaho. Byaje biturutse kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Baravuga bati ayo mafaranga angana atyo ni menshi, kuko bavuga ko bisaba 250 by'amadolari. Ubwo ayo mafaranga yari menshi kugira ngo utabara abantu, kuki bari kwigora babijyamo? Ibyo bikwereka agasuzuguro. Why do they get bothered with that? That shows the dismissive nature. Akiri kuri iyi ngingo, Perezida Kagame yagaragaje uruhare rwa bimwe mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi bikinangira mu gutanga ubutabera ku barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, ahubwo bigakomeza gucumbikira no guha urubuga bayigizemo uruhare. The whole of Europe, you go to Canada, you go to United States, these people are there. Bari mu Burayi hose, Canada na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari impapuro zoherejwe muri ibyo bihugu zerekeye kuri aba bantu, ariko barazirengagije. Nk'urugero mu Bwongereza hari abantu bagera muri 5 bafite uruhare muri Jenoside bahungiyeyo. Ikirego cyabo kimaze imyaka irenga 15 gitanzwe. Twinginze Ubwongereza kubohereza muri Arusha mu rukiko mpanabyaha rwari rwarashyiriweho u Rwanda bakaburanishwa, ariko nta cyakozwe muri iyo myaka yose. Kandi twaninginze Ubwongereza tuti niba kubohereza byanze ni mubaburanishe to Rwanda because you suspect whatever you, that's fine. Perezida Kagame kandi yavuze ko mu myaka 30 ishize Abanyarwanda bahisemo kubaho ubwabo bubakira iterambere ry'igihugu ku bumwe bushingiye ku masomo y'igihugu cyanyuzemo. But we have to live. Ariko tugomba kubaho, tugomba gushyira hamwe tukabaho ubuzima bushingiye ku masomo twize, ukamenya ko hari nkawe ku giti cyawe, bityo ntube watenguha n'abaturuka hanze baza bavuga ku burenganzira bwa muntu, ubwisanzure, cyangwa se bakwizeza kuzagukorera ibi na biriya, kuko nta muntu n'umwe waguha ubuzima. Ibyo byose bari ibinyoma babeshya abantu.